umugani abambuza umugani uzabikana. Banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti zanjye, ndabaramukije cyane, mugira amahoro. Uyu munsi nongeye kugaruka kandi ngo twongere twige ikinyarwanda cyane iwacu mu Rwanda, dusesengura insigamigani ziba zaraciwe n'abakurambere, kandi kugira ngo dusobanukirwe n'icyo bari bagendereye mu guca bene iyo migani, kugira ngo natwe tubimenye tujye tubikoresha. Uyu munsi rero nateguye insigamugani yitwa habaye imara. Uyu mugani waciwe ahagana mu mwaka w'1500, igihe Ruganzu Ndori yari abundutse mu karagwe k'Abahinda kwa nyirasenge witwaga Nyabunyana. Nuko ngo ageze mu Rwanda rero abiru bararumutambagiza, ariko muri uko kumutambagiza babwira na rubanda yuko izina ry'ibwami ari Ruganzu. Ariko abaturage ngo bamwe banga kumuyoboka, ngo banze kumuyoboka rero bituma hamwe hava akajya ahandi. Cyokora ngo bwa mbere ngo aza kuyobokwa rero n'abasore b'ibyumba na Bumbogo no mu Bwanacyambwe. Bamaze kumuyoboka ngo bari na bakeya nabwo, cyokora ngo ahita bashingira umutwe w'ingabo awita Ibisumizi. Maze amaze gushinga uwo mutwe ngo ahita ajya kuyobora mu Kinyaga hakurya za Cyangugu, hakurya ya Nyungwe. Maze ngo hageze ngo abanza kwica umuhinza waho yahasanze witwaga Mukire, amukubise intorezo yitwaga Rwamukire. Maze rero ngo amaze kuhayobora ngo arahindukira aza yerekeza mu Nduga, ahingukira rero ku musozi witwa Mara, Rusatira, ubu ni muri Huye y'ubu ngubu, ariko kera hitwaga mu Busanza. Hanyuma ngo yahageze bwije rero, maze aho ngaho Imara banga kumucumbikira. Banze kumucumbikira ahita ajya ku musozi begeranye witwa Ruhashya, bo baramucumbikira. Bamaze kumucumbikira rero bukeye aza kugenda, ariko nyuma akomeza kugenda ayobokwa n'abandi basore, nabo bagenda biyunga ku bandi, nabo bagenda binjira muri wa mutwe w'ingabo witwa Ibisumizi. Maze rero ngo abonye amaze kwagura amaboko, yigira inama aravuga ati ariko wakongera ngasubira Imara nkareba ko ibyo bankoze kirya gihe n'ubu bongera kubinkora. Nuko abaragiye rero, agezeyo nabwo bamugira kwa kundi, baramwamagana ntibamwakira. Maze rero nawe ararakara ahita ategeka za ngabo zitwa Ibisumizi yuko zigomba kugenda zikabarwanya kandi zikabatsinda. Ubwo ziragenda zirabarimbagura, zirabarimarima rwose, maze ngo ntihasigara n'ukubara inkuru. Maze rero bibaye bityo, ahita ajya kuri wa musozi bamwakiriyeho wa Ruhashya. Ubwo aragenda ngo agiye kugabagabanya ibibanza, ahita hashinga urugo, ngo nirwo rwari urugo rwe rwa mbere. Ariko ahita ategeka yuko hariya Imara nta muntu ugomba kongera kuhatura, ndetse n'inka ntizizaharisha. Nuko bibuko nguko, ahubwo ategeka yuko abantu bazajya bajya kuwahamba. Ubwo rero kuva icyo gihe nta muntu wongeye kuhatura. Ubwo rero ngo ni naho umugani wahise uturuka, kuko ibintu byose byari byahashize, abantu bari bahashize, baravuga bati neza neza habaye Imara koko. Ariko ubwo hongeye gutuzwa nyuma na Kigeli Nyamuheshera, umwuzukuru wa Ndori, niwe wongeye kuhatuza abantu. Ariko hari hashize icyo gihe cyose nta muntu uhatura, ntaki, harabaye ku gasi gusa, harabaye irimbi. Nuko ubwo rero umugani wavuye aho ngaho, babona ahantu hatagituye abantu, hatakiri ibintu byari bitumye haba hizihiwe, bagaca umugani bakavuga bati habaye Imara, kubera yuko Imara hari hizihiwe mbere, hari hatuye abantu, hari ibintu, ariko byose baragenda barabirimbagura, ibintu birahashira, abantu barahashira. Nuko rero iyo babonye ahantu hari hatuwe ariko hakaba hatagituwe, hari ibintu ariko bikaba bitagihari, bahita baca umugani bakavuga bati habaye Imara. Abanyarwanda rero, banyarwandakazi, iyi ni imigani y'iwacu mu Rwanda, iba yaraciwe n'abakurambere, hari icyo bagambiriye kuvuga mu mvugo zabo mu Kinyarwanda cyacu. Ni byiza ko natwe twabyiga ndetse tukamenya n'icyo bisobanuye, maze natwe tukaba tubikoresha igihe tuvuga, igihe tuganira, kandi tukabyigisha n'abatoya, kugira ngo ururimi rwacu rukure,
kandi turubemo natwe turusobanukiwe. Aya magambo tujye tuyakoresha, imigani tuyikoreshe, bituma ururimi rwacu turukuza, ariko kandi tunarusobanukirwa gahoro uko ibihe bihaye ibindi. Mbashimiye ko mwanteze amatwi rero, ariko wowe utarakanda kuri subscribe uramenye ntukore ikosa ryo kuhava utahakanze ndetse no kuri like, ariko iyi migani mujye munayisangiza inshuti n'abavandimwe kugira ngo nabo bamenye kandi basobanukirwe ikinyarwanda cy'iwacu. Ndabashimira ko twabanye kandi mwanteze amatwi, mugira amahoro, ciao ciao. ndetse na nyogokuru natwe abakiri bato muze duce imigani.